Erega burya kuneshwa bibaho. Twese twabaye impunzi, ntimubizi? None se ntituri mu Rwanda? Iyo ni Imana, iyo ni Imana. Uzi Abanyarwanda turunyije twita Loni, yubaho Loni, twayitaga Imana. Baratwicanye no mu Rwanda. Aya nimuhumure, ikibazo cyageze kuri Loni. Abandi bagahakwa natwe kugazungu. Ikibazo kiri Loni, twari tuzi ko ari Imana. Pumbafu, ibicucu twebwe. Ikibazo se cyageze kwa Yesu Kristo, cyageze ku muzungu w'igisambo. Abe bahimba amayeri, bamukubita mu ngobyi, bamwambika ibyenda byinshi, bashyira ku nda ye, bawuzuza ibyenda ngo ni umugore utwite, bamutegesha igitambaro, bamushyira mu ngobyi, baraheka, baraza. Bageze ku Kagera, bahasanga ibisirikari biharinda, babyandagazamo byeri, inzara yari yatishe, bazana n'amafaranga. Iyi nzira agatsindwa. Maze nimuhitishe uwo mubyeyi wanyu ajye kure, agende. Ngo itora rya Gakiyo gatsindwa, ngo iki? Urajya impaka nanjye se kuri wenyine? Nanjye usanga kamarama uri wenyine, udafite uwo ujya impaka. Banyarwanda, mwajijutse mukamenya Imana. Iyo si ya yindi twiringira, aho bakwigishije abana ayo mateka. Twari turi kuri sitade Amahoro, ugasanga abana bari mu kiruhuko baje kwiga karate. Yemwe mwokabyara, ubu turaganisha hehe? Aho bahamagaye impyisi ngo abigishe aya mateka cyangwa undi uyazi, barajya kwiga karate, barajya kwiga kudansa bambaye ubusa. Mbega urubyiruko rw'ejo! Abakobwa bari aha ngaha, kuki mujya kudansa bambaye ubusa? Ngo barandeba, sinjyayo bafite hari akagari iwacu hepfo aha ngaha mu Mwoga, karaga agashoferi ka Rudahigwa Kamurari katahanye inka 150, yaragiye atafite n'ihene. We wakoreye ikigeri iki ko namujyanye muri Amerika? We wamumariye. Uko byagenze rero, abatumva Kigeri binjije, usanga bamutu yamaze iki Kigeri wa gicucu. Nimpamo hariho bibwira ngo kireba ari igitutsi, atazi amateka. Umva, ngize mfite ibyago, ni ukuri. Nk'uko icyo gicucu cyamaze iki? Yemwe yemwe, Inkotanyi ze ntizazanwe na za nka za Kigeri. Nk'uko Inkotanyi zasabye kumvikana, bakajya hehe? Bakajya he? Arusha. Ariko icyari ni ukurya gusa, ntimumenya, ntimusubize. Habaye kumvikana Arusha, Kigeri niwe wabitangiye, ni ukuri, niwe wabitangiye. Aka kagabo karanzi. Tuganira n'ingabo, abo bantu barahari, ndabazi, tundi duhora tubona delegasiyo ebyiri hari, ndetse bamwe bicaye aha ngaha niwe bavuga, nijye bamusemeraga kurangisha impaka. Wari uhari se? Nawe urabireba, ukayibwira nk'uko ubwira mugenzi wawe. Nawe mupfukama: Mana, uzi imibereho yacu, nuko burya ayo masengesho nyangurungu. Kigera arasenga, yakundaga Imana, n'ubu yakikunda. Yavugaga ati: "Ibyanjye bizwi n'Imana." Nanjye ndasenga, na benshi arasenga, dupfukamutse. Kigeli rero yakundaga gusetsa. Ati benzi ko nasenze na pastor agasenga nawe ugasenga, batwiganaga cyangwa? Aba aya nakubwira abantu bakuru utazana ibibasetsa. Nuko benzi atumva Nyagasani, ni ukuri nabiganaga, singiye kukubeshya. Nuko ariko azana ikintu gituma duseka, twari twihebye. Nuko tujyayo, ndababwira, uzi icyo nababwiye? Sinkivuga, nibagiwe. Burya kirazira, hari ibyo ukora bitatu n'aya mateka mbabwira, harayo nabo naho ibintu byinshi kirazira ibaho, ikindi kikagaruka kikarokoka ibintu byose. Abanyarwanda mwavuye mu bintu mugaca ubwenge. Umwarimukazi agahagarara imbere y'abana, ababyeyi mwababyeyi, akabwira abana ngo umugabo ahura n'umugore aca babyara batya. Bari mu kazi ubuse ko twize twabyaye You are born with this. Iki kintu Imana yabishyize muri wowe, uvuka uzi uko bigenda. Ureba ibicucu bigira mvandi Dawidi yataye umwami, naramutoye ko musize ahantu heza, ariko kigera ahagaze imbere yanjye n'Imana igahagarara imbere yanjye, nahitamo Imana, ntabwo nahitamo Kigera. Uranyumvise? Kigeri azatunga, Imana izatunga uwo Kigeri, imukorera ibyo ntabashaga kumukorera, n'ibindi niyo yabikoze. Uva guhitamo kwiza, hitamo Imana, urebe ibitangaza by'Imana ko biraba. Urahitamo umuntu yo gatsindwa, arakumarira iki? Hitamo nabi. Nyuma y'amezi 2 Amerika iramuhamagara, imuha icumbi, imuha imodoka, imuha inzu n'ibimutungana na benzi. Ubwo rero ariyo hari abantu bamugendereye, ariko simbabwira abo bantu barimo, n'ibanga. Baramugenderera, baramubwira ati gera, arabakira, baramubwira, arababwira. Nuko ariko yabakiriye mu cyubahiro neza. Nuko barataha, muzaze kubambaza twiherereye. N'Abanyarwanda araguhisha akazagutunguza ikintu ikikuzanye. Nuko narigeze kuja kumbwira ngo nicare, abwiye ikindi cyiza kikambabaza koko. Nuko nabaye pasitori imyaka 60 nigisha iby'Imana, ntayizi, ntayizi. Ni ukuri birambabaza. Abapasitoro banjye, bagenzi banjye barambwira bati ibyo ntukabivuge, ufare icyaha utakebura uzagikira. Kandi abo bapasitoro ni jye wabigishije, babeshya n'ukanyagwa, nabo bagasohoka bakabeshya. Muzi icyo Rubumba yari yamusezeraniye kuzamugororera? N'ibanga, sinkivuze, kirakomeye, kitaneza ibibazo. Kandi cyajyaga kuba inyungu y'u Rwanda, iteka inyungu y'u Rwanda, u Rwanda rukaguka. Wese naho nagerezaho. Icyo kibazo se ntikikiriho?